ibimenyetso by'ibihe turimo birerekana yuko isi irangiye, tugeze igihe abantu baryana n'abavandimwe bagasubiranamo. Ibimenyetso by'ibihe turimo birerekana yuko isi irangiye, tugeze igihe abantu baryana n'abavandimwe bagasubiranamo. Yesu yahanuye ko abanzi b'umuntu bazaba bo mu rugo rwe. Umuhungu asebanya na se, umukobwa na nyina bazaba ubutarutanwa. Umukazana na nyirabukwe nabo nuko ubuhanuzi budusoreyeho. Yesu yahanuye ko abanzi b'umuntu bazaba bo mu rugo rwe. Umuhungu asebanya na se, umukobwa na nyina bazaba ubutarutanwa. Umukazana na nyirabukwe nabo nuko ubuhanuzi budusoreyeho. Twibuke neza ab'i Yerusalemu baraburiwe ariko banga kumva, baninira ijwi ribahamagara kugeza igihe barya abana bibyariye. Twibuke neza ab'i Yerusalemu baraburiwe ariko banga kumva, baninira ijwi ribahamagara kugeza igihe barya abana bibyariye. Yerusalemu wishe abahanuzi, ugatera amabuye abagutumweho. Kenshi ushatse kubundikira abana bawe, nk'inkoko ibundikira abashwi bayo. Nyabuna musohoke muri Yerusalemu, mutarimbukira muri uwo murwa. Yerusalemu wishe abahanuzi, ugatera amabuye abagutumweho. Ni kenshi nashatse kubundikira abana bawe, nk'inkoko ibundikira abashwi bayo. Nyabuna musohoke muri Yerusalemu, mutarimbukira muri uwo murwa. Bana b'Imana nimuze duhunge, tutazaba nk'abo muri Yerusalemu. Twegundinira ijwi riduhamagara, nyabuna dusange Yesu niwe buhungiro. Bana b'Imana nimuze duhunge, tutazaba nk'abo muri Yerusalemu. Twegundinira ijwi riduhamagara, nyabuna dusange Yesu niwe buhungiro. Mureke gukinisha amahirwe twahawe, twiyarure kuko iyi si irangiye. Yesu ahagaze ku rugakomanga, ahendahenda abashaka gukira. Tumwikoreze ibituremerera byose, nawe yiteguye kuturuhura. Tureke gukinisha amahirwe twahawe, twiyarure kuko iyi si irangiye.
nyina.